Amajerekani se asize. Utwara epfo Rugema ariyo se. Ngo iki? Aya we, ngwino wicare hano, ngwino wicare hano tubwire neza. Ngo Ahubwo muzi tubanza kwiye muri amazi nayinjira ikaza nirukanka. Ukora igihe ngo ari hehe? Rugema ari hariya hepfo ku ruzi ahandi tuvoma. Rugema, Rugema, Rugema se n'ubu? Nari ntangiye Hanyuma kwikora. Se Anita ari hehe? Anita se sinamubuze. Ngo Ahubwo oya. ko Anita ari hano. Ngo iki? Yego. Umva ukuntu byagenze. Anita ari he? Wamuburiye se kandi mwajyanye? Anita yarari kuvoma, uri kubyumva? None ko njye ntagiye ntwaye ikintu cyo kwikorera, ngenda ngiye gushaka ingata yo Nawe. kuzana ngo yikorere. Nje nsanga Anita ntawe uhari, ntawe ukiri aho ngaho. Injerekani ihari n'inkweto yari yambaye ziri aho ngaho. Sinzi ukuntu narebye hirya mbona Rugema, nzamutse ingungugu, ntabwo nigeze nita kuvuga ngo niwe ufite Anita cyangwa iki ngo mbirebe. Nonese Nzamutse nirukanka nanjye ngo nonese usanze Rugema afite Anita? Ntabwo namubonye, ariko Anita ndamuzi kandi mbonye Rugema. Ishobora byose. Ngo iki? Intambara Numva turarwana. Benshi yanjye nyuma. None se Emi, Gusenga. None se urebye no hirya no hino urahamagaye se? Nahamagaye Anita, Anita, nibwo Rugema nahise ndeba hirya mubona we atarambona, nzamutse niruka, iyo mbona sinjye nari kumuca. Ariko si ibi bintu ni ibiki koko? Ubu ufite ibi Shamva Rugema ntabwo Ubu tuzahora muri ubu buzima kugeza ryari, kamara? Tarangira ni intambara. Rugema niba ari ikindi ni ubundi aho umuriro gutana abantu bari. Kamara, ariko Nonese tujye mu nzu dufatire ya mbunda tugende. Hariya ku mugezi. Ku mugezi handi tuvoma. Kamara, ntabwo twakagumye kuba twicaye aha ngaha. Tonde inshuti yanjye, mu witonze gake. Gute se dufite ubwoba kandi dufite imbunda? Reka tujye kuyifata Reka tugende. usanga nawe yakwiteguye birenze uko Ntabwo- ubitekereza. Urayifite ariko. Ako se umuntu azaruhuka ryari? Shemwe, umva, reka tugendemo neza. N'iryari umuntu azava muri ibi bintu koko agatuza? Anita ubu ntawe bivuze iki rero? N'igitenge yari afite n'inkweto yari yambaye n'injerekani. Ubwo rero ni Rugema wamutwaye. Ah, ikigaragara ni Rugema, kandi noneho akaba yari ategereje aho ngaho ngo aribo bari kumwe wundi yirukanka. Ariko uzi ko Rugema atugendaho paka? Nono. Atugenda runono. Ashobora no kuba afite maneko. Mbese babwiwe n'iki ko mwagiye ku mugezi? Nanjye nicyo ndi kwibaza. Muri na mwenyine. Ni amagini. Ariko nitwe twakoze amakosa, bano bantu kubohereza Ntabwo muba bonyine. mwagiyeyo mwenyine. Ntabwo baba bagiye bonyine. Ariko hari ahantu ntabwo wapfa gukeka ko hari Ko wabakurikirana. Kuko ari ku muhanda ubona nyine Ko basanzwe hatekanye. bahava. Hariya ntabwo ari ku muhanda. Hariya ntabwo ari ku muhanda, muca mu nsina mugiye ubu se kuko babibwiwe n'iki? Ariko ni ku nzira. Kamara, reka ngende. Uretse gato. Oya, reka ngende. Inzira y'ubusa. Rwose mwishe ko mukunda ibintu bikomeje kuba bijyanye ibintu bikomeje kuba yagira iryoshye cyane. Ibyo benshi mwifuzaga, ibyo benshi mumaze igihe kirekire mutegereje, mutangiye kubona ko bitangiye kuba byagerwaho, ndetse mugiye kubona Rugema nawe ari kuba muha isomo rikomeye cyane. So niba biraza kuba byagenda bite, Rugema bwaze kuba yiyahura? Icyo navuga ko Rugema nawe yagiye kuba byagenda, navuga ko Kamarade agiye kuba yiyahura agashya, ndetse n'Emile bagiye kuba bakora agashya, ubundi bakabasha kuba batabara abantu bose. Benshi mufite amatsiko, ndetse ari benshi muvuga ati bigiye kuba byagenda gute? Gusa kubona kanga ibintu bigiye kuba byabona ko ari intambara ikomeye cyane hagati ya Rugema ndetse n'uwo bita Emile. Ese noneho Emile ari kuba yabasha kubohoza Anita? Nawe amatsiko ni menshi, amatsiko yakurenze. Gusa ngiye kuba nakubwira ibigiye kuba byakurikira byose. Mwamaje no kubona kango bita Cyusa nawe akomeje urugamba, ndetse akomeje gutakamba imbere y'Iribagiza, akomeje gusaba imbabazi, avuga ati: "Iribagiza, mbabara, nakosheje, narayipfukamye nsenze, ariko ndagira ngo umpe imbabazi." Ndetse ndagira nawe nkubaze: ese uri kumva Cyusa akwiye kuba yahabwa imbabazi? Urumva Cyusa akwiye kuba yahabwa imbabazi? Urumva Iribagiza akwiye kuba yabwira Cyusa ati: "Ndakubabariye"? Nawe jya muri comment tubwire uko ubyumva, kugira ngo dukomeze kugenda tubana ndetse dukomeze kugenda tuganira kuri ino filime Inzu y'Amasa. Ndetse benshi mufite amatsiko, ambabwire kwanga ibintu bigiye kuba byaryo, ndetse ibintu bigiye kuba byajya ku murongo, nkubwira kwanga aho ibintu ugiye kubona noneho ibyo benshi mwifuzaga, ibyo benshi mufitiye amatsiko, mugiye gutangira kubona ko bigiye kuba byatangira kugerwaho. Rero nawe niba koko ufite amatsiko kandi nawe ukomeje kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda subscribe, ubundi nkabasha no kubona kubwira ibigiye kuba byakurikiye byose. Nyuma abanini kakajwi abaza babishya babwira ibitari byongereje kuba nabanyamuza, mbabwira yuko kwanga ibintu bigiye kuba byaryo, ndetse mubwira ko bita Emile agiye kuba yambaye ikosa rikomeye cyane muri aka kanya afite, ndetse noneho biraza kuba ari bwaze kuba yabasha gucikisha, ari bwaze kuba yabasha gucikisha Anita, ubwo tubonye ko maje gufata Anita, ndetse bamaze no kumushinja, biraza kuba. kuba byagenda bite. Abantu mujya kuri set ahantu bakinira filime murabizi, ama ring light ni amatara baba bakoresha kugira ngo amashusho aze akeye, amashusho aze ameze neza. Rero aya mashusho mubona bakeye neza cyane, najya bafitemo uruhare kugira ngo amashusho aze akeye, ndetse ari muri bamwe bafata ring light y'iyi filime Inzira y'Umusaraba. Urumva ko rero ibintu byinshi mba nabibonye, ndetse mbabwira yuko kuva Iribagiza yabyara ntabwo twe twongera gusubira kuri set, kuko dukina iminsi ibiri mu cyumweru. Rero kuva Iribagiza yabyara turi kuba filime yakinye mu gihe atari yajya mu gihe atari yakabyaye. Niyo mpamvu bari kubaza muvuga ati ese noneho Iribagiza ko turi kumubona kandi tuzi yuko yamaze kubyara bimeze bite, ko turi kubona kandi kimeze nk'uko yari ameze, kandi umugore umaze kubyara nta mbaraga aba afite ku buryo yaza guhita atangira gukina bimeze bite. Rero mwakomeje kumbaza icyo kibazo, ndagira mbabwire ko izi filime turi gushyiraho arizo tuba twarakinye, kuko dukinira kabiri mu cyumweru, ubwo tukagenda tuzeditinga tuzibaha gake gake. Niyo mpamvu hari igihe mubona ibintu bije bivanze, mukavuga ati noneho ko ibintu bivanze bimeze bite. Rero niyo mpamvu ibitera. Niyo mpamvu nanjye navuze ati rero kubona mukuru ino filime kangenza twigane buri episode yose isohotse, ngenza mbabwira ati bimeze gutya, kugira namwe mukomeze kugenda munyereka urukundo rwanyu, ndetse mukomeze kunyereka yuko munkurikirana 5 kuri 5, nanjye nkakomeza kubatamo ibintu bizima, nkakomeza kubatamo ibintu bimeze neza cyane. Rero nyaboneka nta kindi kintu usabwa nawe urakizi, jya no muri comment ubundi utange igitekerezo cyawe, ugire ijambo rimwe ubwire Iribagiza, kuko ndabizi yuko ari benshi muri gucira urubanza Cyusa, muri kuvuga ati Cyusa ibintu wakoze sibyo, muri kugira inama Iribagiza mumubwira ati Iribagiza atanga imbabazi cyangwa Iribagiza reka gutanga imbabazi. Nawe rero umwanya ni wawe kujya muri comment ubundi ukangira ikintu wandikamo. Byabibabaje cyane kuba wagira kuri ino video nkakubwira kujya muri comment ubundi ntugende utayanditsemo n'ikintu na kimwe. Ushobora kuba udafite ikintu wabwira Iribagiza, cyangwa udafite inama, cyangwa udafite igitekerezo watanga, ukajya muri comment ubundi ugashyiramo amimoji y'umutima kugira ngo tweke ko nawe ukunda ino filime, ndetse ukomeje kuyikurikirana 5 kuri 5, natwe tubona yuko kuyikunda cyane. Mbabwira ati congratulations ku bantu mwese mukomeje kunkurikirana, ndetse congratulations ku bantu mwese mwakaze subscribe. Mbabwire ko nanjye mbakunda cyane, ndetse ngo nzagoma kubatamo ibintu bizima. Ese none bigiye kujya gute ko navuga ko ngo bita Isimi nawe agiye kuba yagaruka, ko mugiye kubona Isimba agiye kugaruka aha kwa Rugemwa. Ese Rugemwa ari bwaze kuba yamwakira gute? Rugemwa ari bwaze kuba yabigenza gute? Nawe amatsiko ni menshi, gusa nibyo ngibyo nabyo ngiye kuba nabivuga, ndetse mbashe no nakubwira impamvu Isimba agiye kuba yagaruka. Mwamaze kubona ko Isimbi yamaze kubona umwana, gusa nubwo Isimbi yabonye umwana murabizi ibintu yakoze kugira ngo abone umwana, mwese murabizi, ndetse benshi byabateye agahinda, ndetse benshi byaranababaje cyane, ku buryo abenshi mwavugaga ati Isimbi ibintu ukoze ni ibiki, Isimbi akuba wemeye kuryamana n'uyu mugabo uri ikigoryi uri igicucu. Benshi mwagiye mubyandikamo, nagiye nsoma comments zanyu nkabibona, ariko ndagira mbabwire ko impamvu Isimbi agiye kuba yavanga, kuko Isimbi afite ubwoba. Isimbi navuga ko yahuye n'ihahamuka, yarahahamutse aragira ubwoba, arabizi neza ko uno mugabo yongeye gushimuta umwana we, noneho bishobora kongera kugorana, ndetse akongera kumusaba nk'ibyo yamusabye. Navuga ko Isimbi adashobora kuguma aha, ndetse Isimbi yavuze ati ngomba kuba navanga nkagenda, uriya mugabo atazongera kunshimutira umwana. Ese noneho biraza kuba byongera gute? Rugemwa ari bwaze kuba yamwakira, nawe amatsiko ni menshi. Gusa najya bwiye ko nubwo Isimbi agiye kugaruka ahango bita Fabiola ntabwo ari bwaze kumwishimira, gusa Rugemwa ari bwaze kumwishimira, ndetse na Nyantambara bari bwaze kuba bamwishimira, gusa Fabiola ntabwo ari bwaze kuba yamwishimira cyane ko bagiye gutamubonamo nk'igishoro gikomeye cyane cyo kuba babona amafaranga yo kwishyura are, ubundi bagatangira guhamagara bavuga ati noneho Isimbi yemeye kuba yatanga umwana, cyane ko bavuga ko Isimbi noneho ameze nkaho yaciye mu bigerageza akiga akagira ibintu yiga, noneho bamubwiye ati tanga umwana yahita amutanga. Barabizi ko Isimbi ubwo yari muri biriya byose yavugaga ati Imana ifashije nkabona umwana wanjye nahita njya kumuhereza Cyusa, nahita njya kumutanga, ibi byose biri kuba ninjye wabikoze, ngira ngo ibyo byose murabizi yuko ko warebye filimi nyinshi. Iyo ni Karahabutaka University Life. Banyarwanda, Banyarwandakazi, Queen TV Show ni banga after banga. Queen yisanze muri university ariko nta buryo bufatika afite. Uwo mushinga wamwemereye kumwishyurira birangiye umwemereye kumwishyura ishuri gusa. Ese ubuzima bw'uyu mujyi araza kububamo gute? Kare muri twa twana dushyashya babivuze ukuri koko, icyaro ni cyiza kandi gitanga amahoro. Umujyi Queen kumucanze nta yandi mahitamo afite usibye gushaka icumbi. Abo yita inshuti ze ni nabo banzi be, nta muhenanye yabamufitiye. Ese ibintu byaba bigiye kuba bibi kurushaho? Urukundo rujyaho rushaka. Queen yisanze ari gukunda Moyize kandi Moyize ni ikirara. Ese tunazihanganira kubona Queen akundana na Moyize kandi abizi ko ari ikirara? Ubuzima bw'ishuri twese turabuzi, tubamo bitandukanye kubw'ubuzima, imibereho, ubukene cyangwa se aho duturuka. Ndumva ushaka gukora koperative ariko Ni nubwo abana n'umukobwa ntacyo bakora pe, ahubwo ni ubuzima bwa university. Ese koko ni ubuzima bwa university? Kurikirana filimi University Life kuri Queen TV Show, kuri subscribe itazagucika cyangwa muri comment ya mbere twayipininze. Iyi nguko ni filime nziza cyane, filime iryoshye nk'uko umaze kuba wabibona. Tugiye gukomeza twiganiriza turebera ukuntu bigiye kuba byagenda, dore ko ahangaha bita Emile wamanje kubakubitamo akantu kameze neza, akamanza kubereka agafilime karyoshye, ngira ngo iryo jwi mwumva ry'uwo muntu wamaze iyo filime niwo bita Emile. Dore ahangaha turi kumwe Fisto, Fisto mwajya ungabanyiza amani, ntabwo ubona ko hano ngandi kurabura abantu. Twikomereje ahangaha Fisto abakomeje kumvangira, gusa nta kundi tuba tugomba no guteramo amastori tugaseka. Rero ku bantu bababwiye ati ku bantu mwifuza kubona in behind the scenes y'ino filime, mu minsi mikeya cyane ndabona amaje kuyibata, mu maje kureba ukuntu ibintu byose, mu maje kumenya buri kimwe cyose cy'iyi filime ndetse ukuntu ibintu byose bimeze. Rero ku bantu mufite amatsiko rero ndagira mukande kuri subscribe kugira ngo umunsi nabatayemo iyo behind the scenes muzabashe kuba mwayibona, ndetse muzabashe kuba mwayibona mu bambere ndetse muri nabeshe. Se none bigiye kuba byagira bite ahangaha, ibintu bikomeje kuba byaryo yakomeje kubona kanga bita Kamarade ndetse na Emile bakomeje gupanga kuba bajya kwibera mu mujyi kugira ngo Rugengo atazaza kubaheka cyane, ko mwamaje kubona ko Rugengo ndetse n'umwicanyi yamaje kubwira n'umwicanyi ngo ni hakati ugomba kuba wararira ahangaha ukamenya nimba koko Kamarade ndetse na Emile baba bari hano, cyangwa ukamenya yuko batakiba tugashakira ahandi. Gusa ko byagenda kose baracyari muri kino giturage, kandi koko nibyo Emile na Kamarade baracyari muri kino giturage ndetse na Anita. Urumva ko rero baramutse bagize gutyo ubundi bakabafata, noneho basiga babishe ndetse bakasiga banabashyinguye kugira ngo making sure nimba koko bapfuye, cyane ko navuga ko ahangaho bita Rugemwe ndetse na Fabiola bagize ngo wenda Kamarade na Emile ni moto ntago bajya bapfa, ngira ngo byose murabibonye ndetse beshi baravuga ati Kamarade na Emile impamvu batajya bapfa ni Imana ibarinda. Ese none bigiye kuba byagira bitwo navuga kango bita Kamarade ndetse n'uyu mugore we ngo ni Rusi bamaje gupanga yuko bagomba kuba bafata Emile ndetse na Anita ubundi bakababwira bakajya kwibana bakaba umugabo n'umugore, kugira ngo Rugengo ushaka kubatandukanya cyangwa arushaka kubatandukanya bizarangira atabatandukanyijwe, kuko namara kumva yuko bamaje kubana wenda azakeka yuko ubwo umukobwa yamaje kwishyingira atakwiye kuba yajyana na ari cyangwa akaba yanamwanga. Ese none bigiye kuba byagenda yamaze babwira akantu mwumve koko nimba ariko nimwumva ariko maraza kuba mwakambwira. Ese ko twabonye ko ari yari haze, ko twabonye ko arashaka umugore yakwitware isimbi, namwe murajya muri comment mumbwira ati nibyo koko ibintu uvuze nibyo ari yitware isimbi, cyane ko isimbi agiye kuba yagaruka ahangaha kwa Rugemwe, nkuko nababwiye isimbi agiye kongera kugaruka ahangaha kwa Rugemwe. Ahubwo ikibazo kiri kwibazwa ni iki: ese Rugemwe ari bwaze kuba yamwakira, ese Fabiola ari bwaze kuba yamwakira, ese Nyirantambara ari bwaze kuba yabigenza gute? Nawe amatsiko ni menshi, gusa ugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byagenda, ndetse ugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagera ku rundi rwego. Nimba ufite amatsiko rero ndagira nkubwire kwanga ugiye kuba wasobanukiwe, ndetse ugiye kubona ko season 5 twinjiyemo ari mwoto, season 5 ari umuro, cyane yuko tugiye kuba twinjiramo nabwo ko turi ku episode ya 98, mu kanya tugiye kubatamo 99. Gusa ndagira mbabwire ko muri iki cyumweru cyose, kuko murabizi yuko iribagiza yagize gutya akabyara, hari umunsi umwe tutazabatamo episode, sibabwiye ngo ni kwa kangahe, gusa mwicare muzi yuko muri iki cyumweru hari umunsi umwe mutazabona episode kuko ko tufite ikibazo. Urumva ko ntabwo navuga ko ari ikibazo, seri mbivuze nawe ntabwo ari ikibazo, ubwo dufite umugisha tuzajya guserebura, tujye guha congratulation umukobwa wacu, tujye guha congratulation umukinnyi wacu dukunda cyane Iribagiza, ndetse namwe mukunda cyane, dore ko bishe mukomeza kugenda mubyandika muvuga ati Iribagiza turakwemera, Iribagiza turagukunda. Cyane yuko nabiboneye mu rukundo rwanyu ubwo nabatangarizaga yuko Iribagiza amaje kwibaruka umwana mwiza cyane w'umukobwa mwinshi, nababonye abantu muri 300 ntabwo ari comment nya cyane nyaboneka. Rero ndagira ngo mbabwire ko mu munsi umwe muri iki cyumweru tuzazabaha episode, muzabashe kwihangana ndetse mubashe no kwa mwamenya impamvu. Niyo mbabanje kubibabwira kugira muzamenye impamvu kuko byabayeho, kugira mutazitunganya cyangwa mwijujute, muzamenye impamvu. Ndetse kuba mwifuza na video y'ukuntu bizaba bimeze, ndagira mbabwire ko niyo video nzabasha kubona ibafatira, ndetse nkabasha kuba nabereka ukuntu ibi bizameze, ndetse nkabasha kuba nabereka ibyishimo bizaba bihari, uburyo tuzaba turi guserebramo ndetse tubwira Iribagiza ati congratulation. Dore ko Iribagiza ubu ngubu yamaje kwibaruka umwana mwiza cyane basa, ndabizi abantu mwabyishimiye, abantu mwamenye benshi muramubwira ati ni byiza cyane Iribagiza turagukunda. Rero ndagira mbabwire ko ahangaha ibintu bigiye kuryoha, mugiye kubona ko Rugemwe ndetse na Ari bagiye gufatanamo kugira ngo bagiye gushaka Kamarade na Emile, cyane yuko Rugemwe impamvu ari gukora ibi byose, ndetse na Fabiola wahise ubona ko Fabiola nawe agira ubwo akavuga ati Kamarade na Emile nabafata uzabice ndetse ubake Anita. Turi kubona ko impamvu Rugemwe ari gushaka gukora ibi byose kugira ngo abone Anita, kuko arabizi ko neza yuko wenda Kamarade na Emile badashobora kumwica, ariko arabizi ko Ari we ashobora kuba yamwica atanabitekerejeho. Ngira ngo abonye ko Kamarade na Emile bashaka kwica Rugemwe barabikoze kera, baramwishe kera, kuko babonye ko ari inshuro nyinshi baje ahangaha bagashaka kugira gutyo ubundi bakamugira nabi, rero bashaka kumwica baramwisha, ariko ari we navuga ati ngiye kubica, namara kumenya yuko cyane yuko suri imbere yuko mvanga ibintu, cyane yuko Kamarade na Emile bamaje, Kamarade n'umugore we Rusi bamaje gupanga yuko Emile agiye kuba yabana na Anita. Ese none ari namara kubimenya biragenda gute ko navuga ko none atavuga ati none ndabishe ndabamasa, cyane yuko ari yavuze ati nawe kugira ngo mbore Anita sinzigera nsubira mu Bwongereza. Icyo bisobanura kizi bisobanuye yuko ari naramuka abuze Anita azica Rugemwe ndetse n'umuryango we wose, ubundi agafungirwa. kuguma mu Rwanda ntasubire mu Bwongereza. Ese noneho bigiye kugenda gute? Navuga ko na Isimbi nawe nubwo agiye kugaruka agiye kwishyira mu byago, ko Isimba kuba agiye kugaruka aha ngaha ashobora kuba agiye kwishyira mu byago byo kuba nawe azarasanwa na ba Rugemwa bazira ibyo bakoze. Ese noneho bigiye kuba byongera gute? Mbabwira ko ibintu bikomeje kugenda bigenda neza ndetse dukomeje kugenda turyoherwa, mbabwira ko mbakunda cyane. Ciao ciao.